Kamuzinzi. Komera cyane. Tutwatsize. Sha man, naguze ihene tu, naguze agahene mvuye kukayirira, nsanze kari kwabira. Uretse ko ndi kubona yabira ubwatsi bushaje. Irabijya man, sinari mbimenye, ntabwo ibyo kwa nari mbimenye, ariko nshaka kubyimenyereza kuko ni sawa. Ubu bwatsi buzayishishishara. Kubera ko mba ndi mu tundi turimo, ndaza kushakira akana kajye kayahirira, akajye kayiragira. Ah, twamba ariko bimeze kabisa. Ariko se ubundi Kamuzi, man, ko nzi ko ari umuntu w'inshuti yawe. Man, mfite ikibazo. Kihe kibazo se kandi? Ntabwo ndi kubyumvisha neza pe. Byagenze ute? Uzi ko nigeze kujyana na Ruba. Ndabizi, cyage turi mu rugo. Arambwira ngo muherekeze gutora umubebe. Man, uzi ko naje gusanga ari uwanjye. N'ubu ngubu ntabwo ndi kubyumvisha neza. Harya ni indera indi mwe mugiye kureba nibuka neza. Si uburyo wanjye mbwa ntabwo ntawuzimwa. Jose. Ni nguma. Si Jose wakinuye mwari musanzwe mukundana? Nawe ntabwo ndi kubyumvisha pe. Mbese bro, ubwo wabyifashemo ute usanze umujama wawe uherekeje gutereta inana, usanze ari ugutereta? Nanjye byarantunguye, ni ukugerayo nta ijambo rimwe nigeze mvuga, nari icyenda ceceka. Ariko bro, nyine kuru yacu twese nta n'umuntu wari uzi ko mukundana. Ahubwo se mwari mumaranye igihe kingana iki? Igihe kingana n'amezi 3 yose. 3? Yose. Mwari mwarabikoze mu ibanga? Njye ibintu ntabwo ndi kubyumva neza. Ni gute amezi 3 man, siko nari byo narinzi. Ariko nanjye ndibaza ikintu cyatumye uriya mukobwa avuga ngo tubigire ibanga. Ngo mubigire ibanga, ariko urabizi ashobora kuba yaragukinga. Ahubwo nyine yaratendekaga gusa, ntabwo yashakaga yuko hari uwundi muntu nabibwira kugira ngo uwo muntu azi neza ko asanzwe akundana n'abandi bantu. Man, icyo kintu uvuze kirashoboka, ahubwo kuki utari waragitekereje mbere bro? Reka nkubwire, ubundi umuntu ugukunda aba ari proud yawe, kuvuga ati ngiye nkundana na kanaka. Si byo man, no kuba yanagenda ari gutagiza ahantu hose avuga ati he. Ariko urabizi, wowe ubihereza igihe, niba agukunda neza uzabimenya. Umeze nk'ukwezi uri kubyigaho neza, nari kumwiga ukumumenya, sibyo? Ubihaye igihe bro, wasanga nanone batangira akundanye, ntawamenya. Rero akantu uvuze ni sawa. Ariko reka njye n'ibintu ubwatsi turi kumwe man, tugabaze bro. Ariko nyine niba unamukunda nyine ntakunda. Kizamukwihera ko maze icyarabuze. Ndahari. Nuko ndakwiye kureba byinshi. Ariko ahantu uvuye hameze neza. Wabaye mwiza pe. Yego. Uko nsa niko bimeze. Cyane rwose pe. Ah, izo ntabwo tubuye ibintu byo kubona yabaye mwiza cyane nyine. Gusa sinzi nanjye iyo amaze iminsi, ariko sinzi aho namukuye, nanjye nahuye nawe avuye ku kazi. Umva sha. Ubwo se uburyo muri kurebana, uburyo umufashe, ubwo nta kantu karimo? Ntabwo kabura man, ariko nawe sister wanjye kabajya so ntabwo ubibona. Sha, gusa uri ku cyana gikeye. Sha, ni ibisanzwe man, ubusundi man usibye nyine tutari ubwa mbere nyine tuza nyine tubira ubu, ni uku nyine tu. Ubundi nyine kuva mu bwana bwanjye nyine tu ubundi kuba nka ba Jose nyine tu ubwo nemeraga si byo mu Uye neza se. Nyine sister wawe nari muzi. Wari umuzi? Twize ku kigo kimwe, turi inshuti, gusa ntunguwe no gusanga nyine ari sister wawe. Ah, uriya ni sister man, uriya ni sister ntabwo tu man uzi warawo muri inshuti ukaba wari utanzi mwa cyangwa birantunguye. Nari muzi ukwe, ubwo nawe umuzi ukwawe. Ah, ni mwana n'igisukotera wabaye yashaje man, ushishike byo ushaka amafaranga. Nta mafaranga mfite. Uzi kuba utambwira. Ariko si ngombwa ngo mbikubwire, nawe uba ubibona. Ndibona si guhura nawe ryari? Si wa munsi mwibuka kuza gusura ikigihe muduheruka guhura koko? Ubwo uwo munsi ese wowe ntabwo si cyo nari mfite. Akazi kari byo nakundi nyine tu ubwo turabipanga nyine turabyigaho. Injira. Fe, Yola. bimeze bite gisaza? Sawa umuhungu. None se? Ntari. Mwana, hari akantu uri gukora se? Hapi tu, ntako nikwamiye hano. Bro, imerera hari akadrip ngiye kezajye kureba udukweto no hepfo, sibyo? Yerekeza nyine ahantu kugenda ndi kukubwira bro, sibyo? Yerekeza mwana. Manze nega. Ewa kiavava bya danje. Ewa nawe ubundi se mwa kugira ngo ibintu sidaje. Wabonye Ruga? Nizere ko ibintu by'intuza yawe Ngiye guhita. Umva mubwire, bro, ntabwo nshaka ngo habe akavuyo. Mwebwe mwitonde, tubikemure neza. Bro, Ruga, waji waji, musuhuzanye imana, musuhuzanye, ariko musuhuzanye imana. Ese abantu bajya basuhuzanya? Seko dufitanye gahunda, dufitanye ntakize. Keke. Ubwo ntabwo nakubwiyeho mu bijyanye n'umujyana twari. Mani kariya ni agaciyemo, bro. Meze Ni iki se, bro, ko nari kwisobanura? Umva nyine, meze teze? Mani, sawa mani, akazi ari imbere. Wakerewe? Mani, nakerewe kuko nyine tu nabirenze tu, siko niyobora, nta muntu uyobora nyine tu. Ntawe ukuyobora. Kaka ntabwo ari sawa, ntabwo ari sawa tu. Ah, mani, biriya bintu bibaho, mani. None se, mani, rega imboga zidasanzwe tu ntabwo ziryoha nyine tu. Gusa wowe wari ukumva ko uzarya ubyumva nyine tu wenyine, niyo se Ruga nk'awambereye iki? Eh, nyumvira umuginga. Mani, ntabwo mwapfa umukobwa, bro. Asye nababwiye ngo nta nzoga mbazi iki gitondo. Rata muri kundeba. Kora subscribe kuri video zacu, ni Kamuzinzi. Sike ubundi sha ngiye ngutumye inzoga cyane ni yahurute. Rata mwibuke gukora na share kuri Eagles, kuri Kamuzinzi. Mubi cyane. Abandi munzi ngaruka muri Kamuzinzi Comedy, icyo mbasaba ni ugukora like, tukagomya tukarya show, tukabasha tukatwika kabisa. Rata bakarizo byinshi mu nzinga mwarabu byose mubikore, ariko ujya wibuka kureba video kuri Kamuzinzi TV Comedy irangire, nuko murakoze cyane.